Baby, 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 baby. Birahagije kabisa. Oya, baby. Mfite inama, mfite inama, mfite inama. Oh, ufite inama, ariko nawe Hari abacuruzi ukuriye abacuruzi muri East Africa. Rero yaje, dufite inama, ndarimo amafaranga. Ndabyumva. Already ubu inama bashobora bambwiye ko bagezeyo. Ah, baby, ariko se byari iminota mike, ariko baby, sibyo? Oya, turasubira nimugoroba. Nta kibazo, baby. Turasubira nimugoroba, si weekend se? Baby, nose wumvishe byameze bite waje tukabwira abantu? Umva, urimo kabisa, ariko ntacyo, iyi weekend Baby. Nijye na reka manze nyure no mu rugo, njye kurara rwa rugogi rwanjye rw'urutinganyi ko rutiyahuye, ariko Usigenda se, nimugoroba afite na gift ngomba kujya kuzana kuri Simba. Nshake n'akantu karimo. N'ubundi inama ntabwo turatinda, sibyo? Uzi ko umuntu aba aribwo atangiye kwera. Aya, ndagaruka nimugoroba. Oya, nabyo na nimugoroba nabyo nta kibazo, hasigara weekend se? iwawe, ahantu Si nk'iwawe weekend nta se? kibazo. Ndabizi, ariko ni weekend ubimenye. Ariko ufite hari ukuriye abacuruzi muri East Africa yaje kudukoresha inama, yarimo amafaranga, sibyo? Nta mpamvu yo gupfusha igihe ubusa. Uyu munsi ni kuwa gatandatu, ejo ni dimanche, lundi nta kazi mfite, nta byose turi kumwe. Ariko baby, Aya. mva nkubwire se, mva nkubwire, ariko nawe uba wihuta. Aya, ntugakabye. Wihuta. Aya, ntugakabye. Ugakabye cyane. Aya. So wowe ubona atari Rero bwo gushaka amafaranga, Yes, turanywa iki muri ndabyumva, turanywa iki nimugoroba se? ndabyumva. Eh? Turanywa iki ntazana amafaranga? Reka mbanze nkagotomere. Abana banjye bazatungwa n'inzoga paka ya handi umugabo n'ubundi yanaye nihaye inzoga, ndabarera barya batapfa aje bidahonje, reka nisanzire abana. Ngo uragiye? Ntabwo mfite inama. Ariko se waretse tukaganiraho gake? Ok, nta kibazo, iminota Ingahe? 10. 10? Ese si Ya, 10 niyo ngiyo nabi, sibyo? Ngiyi. Hariya ugiye Kamwereka kumbwira. akantu, kamwereka akantu, kamwereka akantu, kamwereka. Kera hari ukuntu, kamwereka, kamwereka, kata, kata. Aha, amanuka gakeya gakeya. Ay, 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 baby, baby, ah, baby, eh, baby, eh, ufite ibiro wana. Afite amatuza. Eh, niyo mpamvu Kari nakoze nk'ayaburahamu neza neza. Niyo mpamvu nakoze kugira ngo njye nguterure. Arahira. Eh, uriya hari hanze hari ibyuma nka 80. None hari Nzakugurira nk'icyo n'ibindi. Hari nk'icyo njya nterura k'ibiro nka 500. Arahira. Eh, urabona nakubyimba Uzi noneho nateruye. uzi noneho icyo nzakugurira, cya kindi wakandagura iki, tubona n'ikindi bakora nka marche byawe nyine ahantu hose bibe fit. Ariko niwe nari narabuze. Nisubira Dubayi uzanyibutse. Uzakibuke rwose ahubwo. Uzanyibutse Zakariya nsubira nawe Dubai. inama zanyu. Oya, inama. Inama zanyu rwose. Ushobora no kuyikorera kuri Ariko Zoom. nta muntu wagukorera. Babe, kaburiya kamubwire rero, urumva ubundi umunsi wa mbere nyikubona utambuka byonyine nahise nkwiyumvamo, none birangira ubu ngubu ngufite. Nzi ubimbwire neza rero. Ay, oya, ay, ntukavunike, ntukavunike, mpari birashira. Reba rero, hari akantu. Agakise. Hari akantu. Nashaka kukubwira, ariko se mbere ko nkubwira ako kantu, baby, uyu munsi byari sawa kabisa nuko bibaye. Ahubwo umaze Kubipa. iminsi urya iki, mwana? Maze iminsi nganguze, maze iminsi. Umva, uteye ubwoba noneho. Ubundi ndashaka kuzajya ijeke, urayizi ukuntu ijeke imeze, iterura imodoka Koko se? ikayigeza mu birere. Mba ndakugurira ibindi byuma bya gym tonic. Sinzi, umva, ujya muri buriya buzu bwa gym tonic. Oya, ntaho najya. Ugomba kubigira hano iwawe, hano mu rugo. Kweli? Urabyumva? Uzabinzanira. Ninjya Dubayi uzanyibutse. Oya, Cyangwa ni ariko ndumva bwa mbere nzajya abanza mu Bushinwa. Ewana, nzakugurira, ntacyo ntazaguherega baby, ntacyo ntazaguha na Nanjye kimwe. ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Ndagukunda byatari. Uzanyibagize rwa rutinganyi Oya, nabyaye. kiriya cyo ntuzongere. Kandi wagishakira umugore we. Kiri hasi. Baby, umeze ute se? Mana we! Iki se kandi wowe urumva? Chéri, ntasoni, umuntu w'umukecuru. Ariko Mana yanjye, noneho narumiwe. Asa nk'ubu ngawe koko, umuntu w'umubyeyi. Umubyeyi se ni nyoko? Ndakubaza. Nta soni. Kuki uza udahamagaye umuntu? Kuki nza nahamagaye se? Ubundi nsanzwe nza naguhamagaye. Nta nimero yanjye ugira? Nta nimero zawe ngira se? Hano nza naguhamagara? Nta nimero zanjye Hano ugira? ndahisanga, sinjya nza nkuhamagaye. Ngo? Nta soni, wowe undi se uyu nindera? Ngo? Uyu ninde? Ariko reka nkubaze mada, reka mbanze nkubaze, umuntu w'umubyeyi ungana gutyo, umuntu w'umubyeyi ungana gutyo, waba wamubyara, waba utamubyara, umuntu w'umubyeyi uwo kwirirwa ujya ku kantu k'agasore nk'aka, kimwe n'uwo nguwo ujya mu ba sugar mummy. Ariko wagabanyije amarere. Amarere Waje se, hano amarere, amarere, utampamagaye ibyo ni kubera iki? Mbese nsanzwe nza naguhamagaye? Nsanzwe nza naguhamagaye? Aguhamagara mu biki? Nawe koko, nawe. Iki? Nawe. Aha ni iwanjye, ndayishyura amafaranga menshi wowe utanabona akazingo. Oya. Sorry, sorry. Oya, ibyo kumbwira, ibyo Nsanzwe kumbwira. nza naguhamagaye? Aka kazingo ubundi kavuye he? Akazingo se, akazinga ibiki? Hano Hano rega birangiye. ndahisanga. Ngo? Hano ndahisanga. Uhisanze ute? Rwose. Kuva ryari? Hano Kuva hameze ryari? nk'iwanjye kuva kera. Eh? Simbizi. Ngo subiramo. Kuva kera. Ariko nkawe. Ahubwo hari amakuru udafite. Ndakubaza, kuki uza utahamagaye umuntu? Nsanzwe nza Ubundi aguhamagara ibiki? naguhamagaye. Ariko Nsanzwe nza naguhamagaye? Uza witura Aguhamagara ku se? bantu gusa. Umuhamagara nkande? Nsanzwe nka chéri wanjye. Ngo nkande? Nka chéri wanjye. Ubundi wowe urinde, ahubwo wowe urinde. Be. Oya baby, sorry. Wabisobanura? Oya. Wabisobanura? Nawe Akazingo warasaze cy'akarere. cyangwa? Narasaze, narasaze. Warasaze? Ibiki? Narasaze, narasaze ibiki? Ahubwo uyu ninde, ko nshaka kumenya uwo ari we? Ninde? Ntabwo ureba uwo ari we se. Aha ni iwanjye, umukecuru ni nyina wa nyoko wa cyano. Ejo bundi bari bikoreye ibya Ngo bikoreye iki, mabyi? Abakecuru. Uruzingo. Bari bikoreye. Umukecuru ni nyina wa nyoko. Hano ni iwanjye, urumva? Ni iwawe. Ibyo Kuva ubona ryari? hano byose ni Ni iwawe ibyanjye. kuva ryari? Ni iwanjye. Oya, banza umubaze, ndinde kuri we. Okay. Banza umubaze. Kariya ni agaki kuri wowe? We, Ndi kuki ndi uza utahamagaye kuri we. umuntu? Papa noneho yagiye ra. Davi, wabyutse? Yego ko Davi, ntabwo wanyoye ibinini? Biriya binini ngenda mbinywa ngo bimarire iki? Erega ugomba kunywa ibinini, nonse urashaka gupfa nka mama? Oya. Niba uzajya unywa imiti kugira ngo utazicwa n'ubwandu bwa sida, sibyo? Ubundi se, ubundi sida yandurira hehe? Urugore rw'urukecuru hano hano mu matuza rusomagura n'iki? Nta soni, nta soni, urugore rw'urukecuru, urukecuru, urukecuru, urukecuru. Umva, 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 umva. Genda. Ubundi. Waretse Umva, mureke mbabwire, mureke mbabwire, mureke mbabwire. Agasuzuguro. Oya, mureke mbabwire, Agasuzuguro ntimukamenyere. Mureke mbabwire. Uru rugo ni urwanjye. Umva, Urwawe se ni urwawe mu biki? Ni umva, reka urwawe mu nkubwire, biki? reka Yicarike, nkubwire, reka urwawe gutonga iki nanga, wowe hano? umva nkubwire, ubundi wo kuki utampamagaye? Hano se hano nsanzwe Sohokera ntazo mu wahamagaye. Utahamagaye umuntu ariko. Sohokera mu rugo. Nsanze naguhamagaye. Sohokera mu nzu. Nta nimero zanjye ugira. Sohokera mu nzu. Urimo uramushyira urajya Nta wasaze. Nasaze Nta wasaze. Ukansuzuguza. Nasaze ibiki? Nge arimo arankubita nshakaho iki? Nasaze ibiki? Nasaze Nta nimero zanjye ibiki? ugira za telefone. Nsanzwe nza hano se umpamagaye, nsanzwe nza hano tuvuganye. Nta kibazo, ngataha. Nsanzwe nza hano Ngataha tuvuganye. rero. Nahe Ngataha rero. banza umbwire uyu Reba ninde. nishyura inzu. Banza umbwire uyu ninde, uyu ninde, Ninjize. uyu ninde. Indaya ni wowe nawe tansiyo wa mukecuru we. Mukecuru enye Wa mukecuru we nta Waretse iri shyano nkari hano. Ndasohoka njya ubundi wowe ndasohoka njya. Kubita. Ntabwo nsohoka. Mahero we. Munsuzugurira ahangaha. Usuzuguza inzingo zingana kuriya. Ubu urareba ukabona njyewe nkwiye gusangira inyanya n'inyoni. Ntabwo ari inyama nawe. Hasoni. Kano karakara ariko. Kanwa kariya kadashyitse n'umutamiro. Ibi birakabije James, aka ari agasuzuguro. Njyewe niyo uhakuye nishyura inzu. Ndabyumva. Ngure buri kimwe cyose, ariko uzane indaya nka No, ziriya. basi nyuma. Noneho n'akantu Basi, kadashyitse. basi tuza unyumve. Mbega Oya, nsigaye tuzi nsangira unyumve. inyanya Oya, n'inyoni. tuzi unyumve. Basi cyara. Icara Nsigaye twumve, nsangira icara inyanya twumve. n'inyoni, Oya, banza unsubize. basi nyumva niwite kuri mushenzi nanjye nazi uburyo Ushaka n'abantu yajemo. bazima. Oya, sinanjye so ko nanjye kanguyeho. Kakugaho utagahamagaye. Bebe, ntitwari kumwe kuva mu gitondo. Namuhamagaye ryari? Yenda wagahamagaye ngiye muri tuwarete. Namuhamagaye ryari? Ndi muri dushe. Kari kwa kundi abantu biteraguzwa Biteraguzwa iki? Naho Aka muzi. ni agasuzuguro, aka ni agasuzuguro. Baby, ngaca. Ahubwo nureba nabi nawe Oya, baby, oya, baby. urasohoka. Oya, baby, Nawe urasohoka. Baby, ko nakuzeho kurakara byagenze gute? Urasohoka. Sibyo, reka Kuko basi. ntabwo nzagira ibibazo by'urutinganyi ruri hano nabyaye ngo ninagize ngerekaho n'ibibazo byawe. Mu byo nize mu ishuri, sida yandurira mu mibonano mpuzabitsina cyangwa gukoresha icyuma cyangwa ikindi gikoresho cyatemeshejwe cyatemye umuntu urwaye sida. Ibindi bindi byo sabibaze papa. None se ubundi papa we yayivanye? Reka tubanze tujye kunywa imiti, ibindi baza kubibaza nyuma cyangwa uzabibaze papa. None se mu rugo hari ibi? Ibi byose byo by'ingenzi, ahubwo ni imiti. Nzazingiza nzayikorera bantu batanywa akayaga muri bicucu ndagazwi. Akoze ni mujura wo ndabizi iyo. Bavuga ngo nguyu biranananiye gupfundikira, ariko ndagerageza. Jenze ngomba kunywa akayoga kandi gataha iwanjye, umwana wanjye akabaho neza kubera akayoga. Hari ibintu ngo byerwa ngo byabarokore ngo bambara ngo ajya gusenga ngo arakore umwana ufite arananiye kubera ngo gusenga. Barasenga iki? Barasenga iki? Imana itamaye ni iki kiko yamaye umwana imama mugabo ntubwanaye ako niwe akayoga nta kibazo. Ubundi se yanayagira ati ko mfite abantu banje, mfite abana n'urugo rwiza, nubwo abana banjye ari ibirara ariko n'abanje. Ubuze abo bashaka iki? Ngiye ko niyahirira inzoga. Ntabwo tuziranye, tuzanye dura mu kazi. James, oya. Dura mu kazi ariko n'ahandi Akazi hantu. ka hehe? Kuba muri iyi nzu nka kokipa buri kimwe cyose, direndi orendi. Nawe ntukifate uko nguko, sibyo? Soni. Nokifata uko nguko nuko. Aya, ibyo ni ukunsuzugura bikabije kandi bikwiye Ntabwo gusubira. ngusuzugura. Oya, ariko nanjye mubwire ko Ako ngo hava he, ngo ni za masheri shirira amenyo. Okay, tubiganire, nta kibazo, sibyo? Ndashaka unyumve kandi. Ahubwo nawe. Ndashaka unyumve, sibyo? Nureba nabi urasohoka amaha. Nyumva, mbabarira unyumve kandi untege amatwi. Nureba Sibyo? nabi urasohoka hano. Nyumva. Kuko nkoresha ingufu nkatanga amafaranga. Ndabyumva, ndabyo. Ntakugura- Siyo mpamvu se nanjye musohoye, ubonye muhaye agaciro nk'ako nguhaye. Umusohoye ataje. Arega Umusohoye anguye. ataje. Anguyeho, nako anguyeho, sibyo? Zana Anguyeho. telefone yawe ndebe ko utamuhamagaye. Telefone yanjye yazimye. Izima igize. Yazimye, ariko byize aka. Nta muriro ufite? Ntabwo karakara, ariko Yo, babe. Oya, hari ibintu mba ntumva birenze ubwenge bwanjye. Baby, umva nkubwire, sibyo? Eh? Basi ngahagaragaza. Urarebye ubona nkwiye gusuzugurwa wowe? Nyine gerageza Nkwiye unyumve. gusuzugurwa Ndabyumva, nanjye n'inzingo mfite zidafite n'ibiro 5. Basi urashaka kunyumva, basi nyumva, sibyo? Ndakora. Icyo numva ni iki? Niyo mpamvu nanjye nasohoye.